Muraho murakoma, tubakiranye yombi ubwuzu n'igishyika kuri uru rubuga rw'amateka nyarwanda. Nyangufi na bakuru be, igice cya gatandatu. Aho Nyamuryabana akangukiye abwira umugore ati: "Byuka ujye kwambika bwa bwontazi bw'ejo nimugoroba." Umugore atangazwa n'izo mbabazi z'umugabo we aho yabereye. Akeka ko amubwira kujya guha abo bana icyo bambara koko. Naho aramubwira kujya kubabaga no gutunganya inyama kugira ngo abone uko aziteka neza. Ubwo ahera ko abyuka ageze aho abakobwa be bari baryamye, ahakubitwa n'inkuba asanze intumbi zabo zigaranye mu mivu y'amaraso. Niko kuvugana agahinda kenshi n'umubabaro ati: "Cyampekuye cyo kagwa ku gasi, nari nzi ko inda yacyo izarikora." Ako kanya ata umutwe asa n'ufashwe n'ibisazi, yikubita hasi, ubwo araraba amera nk'uwaciye rwose. Nyamuryabana we yasigaye yaza gutekereza ati: "Reka nanjye mbyuke njye gufasha umugore bitaza kumurushya bigafata igihe kirekire." Nuko aboneza muri cya cyumba, wakubita amaso za ntumbi z'abakobwa be n'umugore wari urambaraye mu kiziba cy'amaraso, nawe arumirwa, ipfunwe riramwica, abura icyo avuga. Nuko yifata ku munwa ariyumvira, bigeze aravuga ati: "Naraye ndikose, ubonye biriya bikenya bitumye nikora mu nda, barabeshya, kereka nihoreye, kandi si kera ni muri aka kanya." Ahera ko asukira umugore w'amazi, akomeza gutaratamba ashaka uburyo yamuhembura. Abonye amaze kuzanzamuka aramubwira ati: "Ndangira vuba aho za nkweto zanjye karira amaguru ziherereye, ngiye gufata aba bagome batumye nihekura." Zari inkweto z'ubugeni, Nyamuryabana yateraga intambwe imwe gusa azambaye, akaba agenze nka kilometero 30, icyo akurikira akagifata bidateye kabiri. Nuko akurikira ba bana yiruka cyane, arenga imisozi asingira indi ataramenya akarere baherereyemo. Bigeze aho aza kubona inzira banyuzemo, ubwo ariko bakaba basigaje akanya gato ngo bagere iwabo. Ba bana bakebutse inyuma babona cya gisimba cyiruka kibakurikiye, cyiruka gitera ibitambwe birebire, kigasimika imisozi n'imisozi, mu kanya gato kikaba kimaze kubotsa igitutu. Sinzi uko Nyangufi yarabutswe isenga maze yicokamo na bakuru be. Nyamuryabana aza kugera kuri ya senga amaze kunanirwa cyane kubera urugendo n'inzara nyinshi, kuko yaravuye muhira atariye. Nuko ayicara hejuru ariko atazi ko abana barimo, kubera umunaniro yari afite arasinziriraho ndetse aragona cyane. Ba bana bumvise umugono bagira ubwoba bwinshi, ndetse bibabera nk'igihe Nyamuryabana yaba ari hejuru afashe rwa rukota rwe mu ntoki agiye kubasogota. Nyangufi ariko ntiyagira ubwoba, ahubwo asohoka buhoro muri rwa rutare agira ngo arebe icyo kintu, asanga ni cya kirura cyasinziriye. Nuko asubira inyuma ubwo, maze abwira abakuru bati: "Cya kinyagwa nicyo cyasinziriye hano hejuru, none nimuhunge vuba mujye muhira, dore ni hafi murigezayo. Ngewe munyihorere ndaza nyuma, muntahirize ababyeyi mubabwire ko usigaye inyuma kandi ko nanjye nje mu kanya." Bakuru bemera iyo nama, basohoka muri ya senga buhoro biruka bajya imuhira. Bamaze kugenda, Nyangufi aromboka yegera Nyamuryabana, asingira cya gikota arakimududubiza, intumbi yigarikaho. Nuko afata bya bikweto bya Nyamuryabana, nubwo byari binini rwose bimuruta, yamaze kubishyiramo uturenge twe asanga ari inkweto zimukwiriye rwose, umuntu akaba yagira ngo niwe zakorewe. Uwambaraga izo nkweto wese yasangaga zihuje n'ibirenge bye, kandi yatambuka rimwe gusa akaba ageze nka kilometero 50. Nuko umwana w'umuhungu aho gukomeza ajya iwabo arakimirana aboneza iyo kwa Nyamuryabana. Ageze yasanganye muka Nyamuryabana iruhande rw'intumbi za ba bakobwa be, amarira yamushizemo. Niko kumubwira ati: "Umugabo wawe musize mu mazi abira, size abajura bamaze kumufata, kandi barahiye ngo natabaho imari yose afite baramwica nta kabuza. Na Mihinguto bamaze kumufata, inkota bagiye kuyimutikura. Nibwo ndabutswe maze abasaba imbabazi akanya gato, ababwira ko agiye kuntuma ibyo bashaka byose. Nuko ndamwegera maze arambwira ati: 'Genda umbwirire ab'iwanjye bakumpere zahabu yose nacuruzaga n'amafaranga yose babitse kugira ngo mbashe kwigura, kandi ntibakuremo na rimwe, kuko nanone banyica nabahaye umubare banciye.' Aranyarangiza cyane ati: 'Nawe uri umugabo, ukora uko ushoboye, kandi ntiriwe uvuga menshi, urareba nawe aho usize aha ngaha.' Niko kumeza inkweto ze ngo mbashe kukugeraho vuba, kandi utaza kunyita umubeshyi.' Ubwo nanjye mpera ko shyira nzira, dore amaguru naye." Umugore akuka umutima maze atangira kwivugisha afite agahinda kenshi ati: "Iri ni ishyano mbonye, ngiye kubura intama n'ibyuma, nabuze abana banjye, none n'umugabo wanjye ndamubuze koko." Nyangufi yari yihinduranyije rwose, kandi niyo atabigira uwo mugore ntiyari kumumenya, kuko igihe yamucumbikiraga hari nijoro cyane, ntiyashoboraga kumwitegereza neza. Nuko mukanyamurya abana arundumura zahabu n'ibifaranga bitagira ingano aha Nyangufi. Nyamurya abana yari akize koko, maze umwana w'umuhungu abirunda mu isanduku, maze arikorera aboneza ajya iwabo. Umugore asigara yibwira ati: "Nibigende, aho kubura umugabo wanjye nk'uko nabuze abana banjye amanzagaye." Nyangufi yungutse iwabo, bamwakirana ibyishimo byinshi. Nuko abashyikiza umunyago yari atahanye. Maze hashize ibyumweru kizima ababyeyi be na bakuru be bari mu minsi mikuru y'umunezero bari bafite. Nuko Nyangufi akiza umuryango waryo. Sinjye wahera Nyangufi na bakuru be n'ikirura n'umugore wacyo. Uri indashyikirwa rwose kuba ugeze ku musozo. Ramba ramba, badutera mu bitugu, dutera igikumwe aho hasi kuri subscribe, kuzajyana no kuri like. Abasangirangendo bawe nabo wababarira inkuru usanze imusozi. Unabishatse wagira icyo usiga uvuze mu gasanduku k'ibitekerezo n'ibyifuzo. Murakoze, murakarama.